Alleluia, alleluia. Tugiye kuganira na none uyu munsi ku ijambo ry'Imana rireba abana b'Imana kuko tugomba kumenya uko twitegura umwami Yesu. Turaganira ku ijambo riri muri Esteri igice cya kabiri umurongo wa 12 n'uwa 13. Wa 12 uravuga ngo mbere yo gushyirwa umwami Ahashweru Werusi buri mukobwa yagombaga kubahiriza amabwiriza yerekeye uburanga bwe mu gihe cy'amezi 12. Amezi atandatu abanza yabaga ayo kwisiga amavuta, atandatu aheruka akaba ayo kwitera amarashi n'ibindi bihumura neza bya kigore. Umurongo wa 13, iyo umukobwa yavaga mu nzu irinzwe na Hegayi maze agashyirwa umwami ikambere, bamuhaga ibyo akeneye kujyana byose. Amen. Hano turabona uko bateguraga umukobwa kugira ngo azajye guhura n'umwami. Kandi tuzi ko ni kino gitabo cya Esteri kitubwira ukuntu Esteri yabaye umwamikazi asimbuye Vashti. Vashti rero akagereranywa na Isirayeli, noneho Esteri akagereranywa n'itorero ry'Imana. Itorero ry'Imana rero rigomba kubaho ubuzima bwejejwe, ubuzima burangwa n'ibintu bitatu by'ingenzi. Uriya mukobwa yagombaga yakorerwaga, ni nabyo rero itorero rigomba gukorerwa, nibyo rigomba gukora kugira ngo ryitegure umugeni, ryitegure kuzahura na Kristo Yesu nk'umukwe. Haleluya. Ibyo bintu bitatu tusanga ko ni amavuta, twabonye n'amarashi, ngo n'ibindi bihumura neza, nibyo twabonye mu mezi atandatu abanza yabaga yo kwisiga amavuta, d'olwile. Atandatu aheruka akaba yo kwitera amarashi, nibyo bita aromate. Noneho hakaza ngo akaba no n'ibindi bihumura neza bya kigore. Ibyo rero ni bya parfum. Ni ukuvuga ngo tugiye kureba rero ibyo ari byo ibintu umukristo wese agomba gukora, itorero rigomba gukora kugira ngo ritegereze umukwe, kugira ngo rizashobore gusanganira umukwe. Haleluya. Tuzashobore kugikambere kumusanganira mu bicu. Ni ibiki bigomba tugomba gukora kugira ngo bizatuyobora muri icyo gihe, muri iki gihe turimo, kugira ngo dushobore kuzasanganira umukwe. Haleluya. Icya mbere twakibonye ngo ni amavuta. Ugomba kwisiga amavuta, ntabwo ari bimwe bya makiyaje bihindura. Oya, amavuta ntabwo ahindura umuntu. Umuntu aba ari uko ari, ni amavuta asanzwe bisiga kugira ngo ushobore guhura, yashobora guhura n'umwami, umukobwa wese. Iki rero cyo kuzazamurwa, tuzaba tuyoborwa n'umwuka wera. Haleluya. Amavuta. Akenshi rero hariho abibwira ko amavuta ari ugufata amavuta ariya yaturuka muri Isirayeli cyangwa ahandi ayo ariyo yose, bayitira ava muri Isirayeli n'ahandi, yego ashobora kubavura. Ariko iyo tuvuga ngo gusigwa amavuta ni ukugira umwuka wera. Ikindi kigomba kumuranga ni uko agomba kugira ibihumura. Amezi atandatu hari amezi atandatu yindi hari ukwitera amarashi. Amarashi rero twabonye ni aromate. Iryo rero ni ijambo ry'Imana. Haleluya. Ni ijambo ry'Imana, niryo niyo marashi yacu, niyo tugomba, itorero rigomba kwitera amarashi. Ni ukuvuga ijambo ry'Imana, aho ugenda bakumva ko uhumura ijambo ry'Imana. Iyo uganira uvuga ijambo ry'Imana. Haleluya. Ikindi cya gatatu ni uko tugomba kuba mu masengesho. Tugomba gusenga buri gihe tukaguma mu masengesho. Ni ukuvuga nibyo parfum,
n'ibindi bihumura neza. Amasengesho rero nacyo tubona ko ari yo mibavu izamuka ihumurira Imana. Ubwo rero nibwo buzima tugomba kubamo, ubuzima tuyoborwa n'umwuka wera ari yo mavuta, kandi mavuta dukoresha nayo ngayo ni umwuka wera, kuko umwuka wera ni uvuga usobanura amavuta asobanura umwuka wera. Noneho tukagira amarashi ari ryo jambo ry'Imana, kandi tukagira no kuba turi mu masengesho ari byo bindi bihumura neza bya kigore. Haleluya. Icyo gihe rero nto tuzabaho ubuzima bwejejwe, ubuzima butegereje umwami Yesu muri ibi bihe turimo. Mu izina rya Yesu rero nk'itorero nka Esther dukomeze kwitegura kuza k'umwami, kuza kumukwe. Haleluya. Yesu abane namwe, kandi umwuka wera akomeze abategure ijambo ry'Imana, rikomeze mukomeze kuryegera, kuryiga no kurikiza, gukora ibyo rivuga, ndetse no kuba mu masengesho mu izina rya Yesu. Amen, amen, amen.